Araza kugaruka kuri byose aba Rayon bifuza kumenya kuri transfer y'uyu musore uri gukomanga ku marembo ya Gikundiro, nk'uko bakunda kwiyita. Reka tumwumve. Ya, urebye rero twese twaravuganye n'ibyo twagiye twumvikana, ariko habayeho nyine ko nari maze iminsi ntahari neza, mvuye no muri quarantine, arabona na famille. Ya, nari nabasabye kumperezaho time ntoya, banza nkabona na famille yanjye. Ariko urebye wenda ntagihindutse bishobora gukunda, ariko kugeza iyi saha ntabwo ndasinyira Rayon Sports. Ya, ibintu byose buriya ntabwo ari ukwihuta cyane, nabo baba bafite gahunda zabo. Niba wenda twahanye iyo minsi bashakaga 2, nkaba njyewe nabahereza iminsi 4, urumva baba bakeneye n'abandi bakinnyi. Urumva ntabwo baba bakeneye Muhadjili gusa, nibaza ko baba bakeneye n'abandi bakinnyi. Numva ko wenda ari n'ayo mafaranga bashobora wenda kuba barayakoresheje ibindi, byose birashoboka. Nibaza ko njyewe ntegereje ko nizaza bampamagara tukavugana. Njye nta kibazo mfite, kuko mfite amakipe tuvugana menshi. Ni ugutegereza wenda umuntu akareba nk'uko hajemo ibibazo wenda bya corona, ariko nibaza ko mu minsi iraza ibintu byose biraza kugenda neza mu minsi iraza. Ya, ntago nshaka kuvuga wenda ibintu byinshi, kuko njyewe ubundi nkunda kuvuga ibintu akenshi byarangiye, ariko nibaza ko amakipe arahari yo hanze, ariko nuko wenda hajemo ibibazo bya corona, usanga amashampiyona menshi yarahagaze, baba bagusaba ko wategereza shampiyona ikarangira. Ntago urumva rero ntago wakwizera neza kandi ubizi ko urabona ubu ngubu wenda maze nk'ukwezi n'igice nta ekipe mfite. Urumva ntago wakwizera neza ngo corona izarangira ryari, nawe uba ukomeza ushakisha ekipe nyine wasinyira biramutse bikunze. Gusa amakipe tuvuga nayo arahari, ntago ari make. Ntago nabiha ikigereranyo kuko ntago ndi Imana, nta nubwo nabyinjiramo cyane. Gusa icyo nzi ni uko ibyo twavuganye byaranyuze, twarabivuganye, turabiganiraho, turabyumvikana. Nibaza ko wenda ntegereje ko wenda nabo barangije gahunda zabo, ko nanjye zanjye nsa nk'uwari uri kuzirangiza, bazongera bakamvugisha, nta kibazo. No, njye ntabwo ngendera ku byo Rayon Sports ngo yubatse. Njye ngendera ko nibaza ko ifite hari abakinnyi yari ifite batari babi. Nibaza ko wenda ndamutse nanayikiniye, njyewe ngomba gutanga umusanzu wanjye muri iyo ekipe. Usibye ko nyine ntabwo ndabivugaho ibintu byinshi, kuko sinayisinya, kuma ngo nasinye indi ekipe, byose birashoboka. Gusa njye indi ekipe yose nakinira mba ngomba kuyiha umusanzu wanjye kuko biri, kandi Nyagasani amfashije uko mba nkeneye kuba natanga umusanzu wanjye ngo ube mubi. Ya, ntago nshaka kuvuga ibintu byinshi wenda kuri gahunda za Rayon Sports, kuko nabo bazikuye abakinnyi, kandi sindakinira Rayon Sports, sindayisinyira ku buryo wenda aba ari njyewe nafashe ibyo byemezo. Gusa nyine ushobora kuba wabwira watanga ama idée bitewe n'ikipe wenda ukuntu mwavuganye mugiye kujyamo, ariko ntago nta bintu byinshi ubu ubwabo ntibari bafite iyo idea. Naza ko njyewe nta bintu byinshi nagombaga kubabwira kuko abo bakinnyi, kuko nabo barababona ko ari beza. Muhadjili Hakizimana Mutara, umugize ukuri muri iki kiganiro uyu musore ahaye Radiyo Rwanda, ukuyemo iki? Ikintu nkuyemo ni uko kuri Muhadjili bisa nkaho byarangiye. Byararangiye. Nta nubwo ari ni ukuvuga Ntabwo ari ngo- bisa, byararangiye n'umuriro. Ni ukuvuga ngo byararangiye. Ni umureyo, ariko apana 100%. Impamvu bituzuye 100% ni iyihe? Kuki wavuga ko byarangiye rero? Nivuga ko atari 100% kandi ukavuga ko ibyo mvuga byarangiye. Byarangiye. Ibyo rero yamuha, yaba recrutement, yaba umushahara, byo kubyumvikana byararangiye. Igisigaye ni ya option ategereje, kubera ko urumva kuri Muhajiri nk'umukinnyi wari umaze iminsi ari gukina hanze, ndetse ku rwego ruri hejuru rurenze urwo mu Rwanda, ndetse aninjiza byinshi birenze ibyo yinjiza mu Rwanda, hakaba harimo amakuru y'uko mukuru we Haruna Niyonzima yaba ari amubereye muri gahunda zo muri Tanzania, kandi ko Haruna Niyonzima muri Tanzania arubashywe, kandi tubizi neza ko ku rwego rwa Muhajiri n'ikipe yabagiyemo muri Tanzania, umushahara yabona na recrutement byaba birenze iby'ikipe ya Rayon Sports. Icyo navugaga rero Igisigaye rero ni ikihe ku bwawe? Igisigaye ni uko deal yo hanze ifailinga, na ubundi nimara gufailinga, kuri Muhajiri ni umureyo, kuko wumva ko ibyo avuga byose intekerezo ziri muri ekipe ya Rayon Sports, kuko nta nubwo ageze wumva avuga ko hari n'ikipe arimo atekereza ku ruhande. Hano mu Rwanda. Ariko nkibaza, Rayon Sports yakicara, abariyo umuriro dukurikiye agere ku kuguru ku kundi, Muhajiri araza muri Rayon Sports, ku bwawe urabiha amahirwe angana iki? Kubera ko hari ayo makipe ari kuvugana muri Tanzania atumye kugeza ubu uyu musore atarasinya. Igisigaye ni ugusinyira Rayon Sports kuko bamaze kumvikana. Ku bwawe mutaramu urakurikirana, dukurikirana amakuru yo hakurya muri Tanzania, urabiha amahirwe ki kuba uyu musore yakira umukono ku masezerano, akagaragara muri Rayon Sports umwaka utaha imikino? Bo, nge ikintu gihari kuri Siporo iri tayari, abareba bari tayari, amafaranga ari tayari. Wowe urebeye amahirwe angana iki? Mbona amahirwe menshi, ariko Muhajiri yakina mu ikipe ya Rayon Sports umwaka umwe wo gusa nkaho ari ukuroransa, kugira ngo n'ubundi akomeze izo deal ze, kuko urabizi ko kubera ibihe bya Covid ama ekipe menshi yagiye yifata ku ma deal amwe n'amwe, cyane cyane kubera ko birasaba ko asohora amafaranga menshi mu gihe incomes za makipe agomba kubona, cyane cyane hamwe amashampiyona yahagaritswe, ahandi n'imikino bayikina ari abikoro, nta bafana n'iki. So ikintu gihari ni uko mbona ko Muhajiri ni umwaka umwe wo kuva muri ekipe ya Rayon Sports akaroransa, ari wa mwaka akina asa naho ari kongera kwimarketinga no kugira ngo yongere abone deal zisa naho zibyibushye, kubera ko muri Tanzania kuri Muhajiri, ukurikije abantu bamuba hafi n'ibyo burumvi abarimo aganira ndetse n'ibyo atekereza muri Tanzania, kujyayo byaba ari option isa naho atahitagamo, kuko nuvuga ngo we yashakaga n'ubundi kuguma, kuko n'ubundi muri Tanzania nubwo tuvuga ko amafaranga yabo ari hejuru, ariko ntabwo ari kimwe ntabwo ari kimwe no mu wamuha Barabu. Umwaka umwe, simpamya ko wamuha umwaka umwe. Cyane, kandi no muri Tanzania condition ashaka muri Rayon Sports ntabwo muri Tanzania bazemera. Hano ni ukugenda agasinya amasezerano, akaguma, agashyira ibirenge hasi agakina, mu gihe muri ekipe ya Rayon Sports we ashyiramo clause z'uko anytime ashaka azabona ikipe azagenda, hanyuma bakaba bakumvikana. Urumva ko rero kuri Muhajiri, ukurikije ibyo ashaka, cyane cyane kuko ni umukino wamaze kwikuramo kuguma mu Rwanda cyangwa se kuza gukina mu Rwanda igihe kinini, ubona ko ni umwaka we wo kuba yakina mu ekipe ya Rayon Sports, hanyuma akabona gutekereza ibindi. Kuba ngira mbona amahirwe menshi ariko Muhajiri n'ubundi mwaka utaha w'imikino azakina ekipe ya Rayon Sports. Ok, ngaho rero nguko twe.